Iyo Kenya bimeze bite rero aracyari Mr. Jerome umuhungu w'igihugu n'Imana arese mpaka ubufatanye akuzi ko bakise gukero ifungwa nimero 5 bimeze bite abakinyi by'amamare my friend Chris Heaven muramuzi cyane no mukenye wimena madam ucuye ngo nango yabaye madam Kate akarimo cyane ntago muzi wa mugabo muri kiniki bamenya niki abakinyi ko nabazanye bimeze bite bamwita ngo amazina nyakuri yajya bamwita ngo kira kiri Ronjine kwane Irung hagiye gushaha hano bimeze bite umusemburo TV ariko urubu bibonye bira bintu buriya we akano ku musemburo TV buriya uba wakabonye bimeze bite Mario Freedom's production abona bagafashemo cyane uko abonye RSM Empire niki niki ukamenya ngo buryo amafaranga bayatanzwe hey naura aho fite televiziyo iki niki irebwa na turongo sana tukwamamarize nga ubanaje nuzabishobora bimeze bite umusemburo TV yikugezaho ndetse Marlon Films abona bagafashemo cyane RSM Empire mwayibonye bimeze bite nyira hakuno mashamba ndari ya mashamba bimeze bite haruriyo le filmu bitonze to musore ifungwa icits to ukareka ifungwa na mirongo kangahe gatanu ayo ryo sina rya filime musore to rebe musore nindi rebe just crazy ever nyagasani mama we ifungwa na mirongo gatanu ni wari ucits kese hano zimwumiraho rebe sagurcha mashamp twabanya ngo ni yehe akigwa cheats no nyirategeka imana esperance to botani ironga ronji muramuzi cyane teta dian icyoki ingabire orange agafusha mach Chris Heaven Kenny ukinye wimena imfungo numero kangahe gatanu ene ryo sina rya filime hey Mr. Jerome nawe aba yagafashemo cyane episode ni ya mbere kugira ngo uhame hamwe turebe filime twitunze barakwereka tugira hakuno runjini hakuno gusa na gutamye ngitwa ngo yaje yitwa none muri filime hakuno muri ofisi waje muri ofisi afande umve ko nimero gatanu maze kuci ifuno gatanu yacitse nguki vuze Baby yafungwa nimero gatanu imfungwa yacitse nimero gatanu zibumiraho kimwe kiriya kimaze kubacika gute bishoboka bite ariko turamukurikirana Baby turamukurikirana arakomeza kumukurikirana mushakishwa mufata byanze cyari kibazo kinini cyane ku bantu Baby cya kabiri ikiyebe kiramutse gicitse byaba ari ikibazo umuturage hanze Baby uriya muhungu ubutunzi bw'igihugu afite nyantu buri afandi ubutunzi rero kumva iryo jambo rizirikane ubutunzi se cyane rebe yes afandi fandi turakomeza tumukurikirana direkteri wa gereza uyu ngo abacunze ba Yesu wose muri gereza kuko n'ubuzima bwawo kumunsi to fungu Kriste Heaven amazina nyakuri rebe se gutyo tu yanahumuye nta kintu abona gisekeje gise tu hakuno se gutya abwaka imarerekera bazansange ku gisozi bazansange ku gisozi gise hano tu turi cyunzwe gise gutya ndetse kuri hano bambwiye uretse umve neza naha bambwiye inzu bahamubwiye kwa cyitse namuntu mukurikiye inde wa murangiye kumbedura aho yaje imyenda inkweti ibintu byose birateguye bivuze ngo imfungwa yacitse kuri gahunda bimeze bite waje hakuno arwaye cikishije tutaramenye ngo ninde agamije iki uyu hakuno ku ifege ni Kate madam Kate Rebe ari hehe Yesu nta makuru yandi baraduha Urebe ntibaramenyeshwa amakuru y'imfungu yacitse akomeza ku ntore ye aturayamamarisha kandi ntabwo barayaduha urebe nkeneye ko hatagira ikosa na rimwe riri imbere hariya hagize ikosa rikorwa mwambona
urebe filimi y'ubwenge bura urabona aka kantu abashyize ariko bura kari akantu ubukabonye urebe kari akantu shyira kimfege ngaho burasa ibintu biba biri ku rundi rwego bura aguma kumva imbohe aho imaze kugera imyenda irateguye ibikoresho biri tayari bimeze neza cyane bigaragara ko yacitse hari ubufitemo umupango kubera iki cicitse we ntabwo wacika gereza ure gukurikiranwa hey baratuje meze nk'aho ntakiru cyabaye bimeze bite hibwo ntubona umuntu wese yarafunzwe kugira ngo yarafunzwe gutyo gusabira umupango n'iki abarimo cut amenye urabazi tu nakama tukakinene kuto icyangwe bagiteguye cyane bimeze bite Chris Evans amasana nyakuri wewe numero 5 ko tukomeje kwatwarura urebe ikanda ibintu byose birateguye ndi wabiteguye agamije iki bimeze bite urebe arifunga neza arifunga urebe uzafunga icyangwe ubona ko nta n'igihunga ubona ko kabisa byose abiteguye ameze neza cyane tu urebe avansa rampara akarukode kudukomo ko gutwika k'icyangwe raza inkweto bateguye ibintu byose biri tayari urebe sagutse cyane icyangwe bigaragara ko ibintu byose biri biri ku murongo tinyifungwa ageze gutya rebye telefone yarasonye nyagasani kwanda ina telefone asa kugenda ayoboriraho uyoboriro dore kwitaba nakinene kuri foto dore foto bebe baramuvugishije mukubita rukasiyo iki nicyo dusanga hanaha uze gutya na gutya gahundi panze gutya uyu muntu arategura cikisha imbohe bagomba ko mwabamwefurumye akiri muri gereza ageze gutya bivuze ngo bwiza rwego bitangiye ngiye guhindura ubuzima bwanjye gusa benshi bagiye kuyororeramo amagambo mese bite kumbe hakuno ebe filime ndarangira gushaka boss ok sawa shaka boss madamu keta afite kano ka kinini kuyicara kuri fiti ntibazi icyo ngiye kuba cyo ntibazi icyo ngiye kuba cyo madamu keta iriya mfungwa nayo nimara kungeza ku butunzi ishaka umve mbahita nyisubiza aho yagakwiye kubiri nyagasani bivuze ngo panze ko ntawe nizera ni nayo mpamvu ntawe ukwiriye kunyizera nanjye urashize noneho bivuze ngo panko se iramvoye icike madamu Kate arabizi ariko se wenyine nandi tu inzara ibirimo avuye muri gereza n'inzara ibirimo bazima urakaza neza mwisi yabaza madamu Kate ari madamu Kate tujyana ragutegereje urebe imbunda ibikoresho barabifite tu imbere kuva muri gereza bakikuta imbunda urebe ugeze hano urebe filime witonze kugera hano ibikoresho byose birateguye cyane akamodoka keza cyane bagateguye ko bari buze kugendamo tu kuri jenari kifati na uri gushaka kunsubiza yo tu ebe iza cyane bayinjizamo cyoje ngo berekere hey kana ratangira singa imodoka meze bite kombe hakono urugo wabo wimpohe None wese tuguyeho n'ukuri
Uvuze ngo iyi umva ko twigenje none iri ntabwo tubivamo n'ukuri. Wavuze icyo uvuga ko uri kuntera ubwoba numva umutima ugiye kumvamo habaye iki? Kuje wihuta. Simera abayifitiye n'ukuntu yifitiye n'umubyibuho ibyo byaramuyobotse. Byaturutse gere. Re. Kumubwira inkuru rero y'umwana bacitse. Hey, Bikira Mariya. Mana y'u Rwanda ko ari byo nono twaba dupfuye. Nibyo ahubwo ari barashakishwa. Ahubwo tugomba gushaka aho tujya mu gihe ataratugeraho. Umve. Bikira Mariya wikibewe. Uyu mwana atongeye afatwe ngo afungwe. Yamenyereye gereza. Yamenyereye sheni. Imese bite. Ukageze yari Mr. Jerome. Abagenda bakora cyane cyane ndetse umusembro TV mukomeza mukora subscribe hagakomeza gushya. Hey, izindi traje ni mu minsi mike cyane. Kwe ngo afungwe. Wewe. Tukaba dupfuye. Imbohe. Numero 5.